Mbere y'uko amasaha ntarengwa leta yashyizeho agera, ese abatwara ibinyabiziga bemerewe guhagarika ingendo? Oya, amasaha yarongerewe kugira ngo bifashe Abanyarwanda gukora no kubona umwanya uhagije wo kurangiza akazi k'umunsi. Transport rero ntabwo ikwiye kubura kandi ntabwo izabura. Twavuganye na transporters kuri abari babuze ejo, imodoka zabaye nke, ariko tubabwira ngo mu gihe amasaha akiriho, kuri za gare hose hagomba kuba imodoka zihari, niyo zatinda ariko umugenzi wa nyuma akabona uko agenda. Ibyo rero twabyemeranije, ahubwo turongera n'ubugenzuzi, abatugenzuriraga bajye bagenda amasaha bajyana n'iza nyuma, bakurikirane barebe ko umuturage isaha yose azahagerera mbere y'amasaha yemejwe agomba kubona transport. Ibyo twabizeza, twavuganye na companies zikorera mu mujyi, kandi na telefone zacu muziduhera abagenzi, n'uwabura imodoka muri ayo masaha, yaba ari muri gare, yaba ari no ku cyapa, rwose imodoka turabizeza ko zizaboneka kugeza amasaha yagenwe arangiye. Bamaze kubabwira ko hari habaye iki by'umwihariko muri iri joro n'ikindi gihe byagenze gutya? Twabajije bamwe bavugaga ngo abagenzi ngo bari bashize, ariko turababwira tuti niyo abagenzi kuri ligne baba batakigaragara, mu gihe amasaha agihari mugomba gutegereza, kuko abandi baba bakiri mu nzira, gutegereza kugeza amasaha yenda kurangira, kuko abantu bafite uburenganzira kuzira igihe bashaka, bapfa kutarenza ya saha yagenwe mbere y'uko dusoza ibikorwa. Ubwo rero haba hari abantu kuri ligne, baba badahari, imodoka zizajya ziba standby, zibe ziri bugufi, n'abaje batinze babone uko bagenda. Mu buryo bw'igisubizo kiba kirambye, biramutse byongeye, hari ingamba zidasanzwe? Dufite ibihano byateganijwe byo gutanga serivisi mbi. Ni ukuvuga ko batubwiye bati imodoka za sosiyete izi n'izi zabuze, tukagenzura, cyangwa se no gutinda gutwara abagenzi, ubwo tuzatangira gutanga ibihano byagenwe. Ariko ndumva bitazageraho, kuko ubundi mu by'ukuri dukorana neza n'izi kampani, n'iyo ikibazo kivutse turavugana tugashaka umuti vuba. Ahubwo ni nko kubakebura kugira ngo he kuzagira umuturage wongera gutinda kubona imodoka ari muri gare kandi amasaha y'akazi akiriho. Ubwo rero ndizera ko bitazagera n'aho, ariko bibaye ngombwa ko duhana, tuzahana, turi tayari. Murakoze cyane. Turabashimiye, nawe murakoze.